Reka nguhereze ikaze ndetse nkwifuriza n'ibihe byiza wo kwicicano yitwa Hindura TV. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibimenyetso bigera muri 6 ubona ku mukunzi wawe ukamenya neza yuko uyu mukunzi wawe muzarambana, muzamarana igihe kinini mu rukundo ndetse mukajya no mukubaka umuryango mukanasazana. Nimvuga ibi bintu ushobora kutabyumva neza. Hari ukuntu umuntu aza mu buzima bwawe aje kugira ngo agire ibyo akukuraho cyangwa se agire inyungu kubonamo, izo nyungu zarangira akagenda. Hari nuza mu buzima bwawe agamije kubaka, agamije kurambana nawe igihe kinini, agamije kubana nawe. Ese aba bantu bashobora kubatandukanya gute? Ngenje kukubwira bimwe mu bimenyetso ushobora kubona ku mukunzi wawe ukamenya neza yuko uyu muntu muzarambana igihe kinini, nta gahunda afite kugusiga mu rukundo, nta gahunda afite kugenda, ahubwo afite gahunda yo kugira ngo muzubakane umuryango ukomeye kandi ufite ireme kandi w'igihe kirekire. Iyi ni channel rero yitwa Hindura TV, niyo ibashyitsaho ibiganiro bigiye bitandukanye byubaka urukundo ndetse ibiganiro byerekeye n'inyigisho za Gikristo, ibiganiro byerekeye n'inyigisho z'ubuzima. N'ahandi wabikura nahanga ku channel yitwa Hindura TV. Reka rero tutangire njye ubashyitsaho ndetse unabategurira. Nitwa Eric niyo kwizerwa. Iyi video noza kuyikunda bikakwirayikinga, wibuka gukanda subscribe, ufungure n'inzogera, ako kantu k'inzogera ntugakibagirwe inshuti yanjye, kuko ndiko gatuma ubasha kujya ubona notification uko dusizo video ukayibona mu ba mbere. Ndagushimiye cyane rero. Iyi video wibuke kuandika muri comment ubwire ngo nayikunze cyangwa se ushyire muri kindi gitekerezo cyawe, uyisangize n'inshuti n'abavandimwe ubona bakeneye zino video. Imana iguhereze umugisha. Reka nze ngaruke mu kanya. Mureke tujye mu cyatuzanye. Nkuko mubizi ntabwo tutubasha gutsinda. Mu by'ukuri gukunda ni byiza, ariko biba akarusho iyo ukunze gukunda ndetse urwo rukundo rwanyu rukazanabyara n'umusaruro mu minsi iri imbere. Biba byiza cyane iyo uwo muntu ukundanye nawe, uwo nguwo wasariye, uwo nguwo wihebeye muri wowe, uwo nguwo utaryama utamuvugishije, uwo utaryama utamwandikiye aka SMS umubwiye ati ngo good night, uwo nguwo utarya utamubwiye ati ngo ngiye kurya ngo dusangire, uwo nguwo. Biba byiza cyane iyo uwo muntu mukomojanyije urugendo rw'urukundo, mugakomezanya urugendo rw'ubuzima, ejo n'ejo bundi mukazibaruka, ejo mukazasazana, gutyo mukaryoherwa n'ubuzima bw'urukundo. Ndakeka ibyo ngibyo ari byo wifuza nawe muri wowe, ndakeka ibyo ngibyo ari byo wumva ushaka. Ariko se mu gihe ibyo ushaka aka kanya atari ko bimeze bitewe n'umuntu mukundana, wabyifata mwute? Kurikirana iyi video rero tugiye kukubwira ibi bimenyetso 6 uzabona ku mukunzi wawe ukamenya neza yuko uyu muntu ari we muzasazana ndetse ari nawe muzakomezanya iteka n'iteka, akakubera se w'abana, akakubera mama w'abana, ndetse mukaryoherwa n'ubuzima bw'urukundo kandi bw'igihe kirekire. Abahanga mu byerekeye n'iyi ngingo tugiye kubaganiriza bagenda bavuga neza yuko ibimenyetso ushobora kuboneraho uyu muntu ari byinshi cyane, ariko twebwe twabatoranyijemo 6 by'ingenzi kugira ngo ubirebereho, urebe uwo muntu muri kumwe, umenye se uyu muntu turakomezanya, uyu muntu yaje muri buzima bwanjye amfiteho gahunda y'igihe kirekire, yaje mu buzima bwanjye bimeze gute, hanyuma abikuheshe kubaka urukundo rufite ireme ndetse rufite n'umuyoboro mwiza n'umurongo mwiza. Rero ngo ikimenyetso cya mbere ushobora kumuboneraho ngo kigatuma ubasha kuvumbura yuko urwo rukundo rwanyu ruzashyika ahandi mwese mwifuza, ati ngo ni igihe ngo uyu muntu ngakunze ngo kwitangira umubano wanyu. Unkurikire neza nshuti yanjye wumve aha hantu. Abahanga bavuga neza yuko ngo iyo umuntu akunze kugaragaza ubwitange muri relationship yanyu cyangwa se mu mubano wanyu, ngo ibi ngibi bishobora kugushushanyiriza ndetse bikwereka yuko uyu muntu azabana nawe cyangwa se azakomezanya nawe iteka n'iteka. Kuko ngo iyo hari ikibazo cyangwa se havutse ikibazo mu iyo relationship yanyu, ngagerageza gusa nkaho agaragaza uruhare rwiwe mu kugikemura, ahagaragaza uruhare rwe mu kugikemura, ndetse ngo ntatera agati mu ryinyo ngo yigire ntibindeba cyangwa se abihungire kure, ahubwo ngagaragaza uruhare mu kugikemura, ngakakwereka yuko n'imbaraga zose ari we yazisizemo. Muri make akakurusha imbaraga nk'icyo kibazo mwahuye nacyo, akarwitangira, akitangira uwo mubano wanyu ku rwego rwo hejuru. Mwahura n'akabazo agashyiramo imbaraga nyinshi mu mubano wanyu, ni kugira ngo icyo kibazo gikemuke. Uyu muntu ngo numubona ameze gutya,
abasha kugaragaza uruhare mu mubano wanyu rwo kubasha kurinda cyangwa se gukemura ibibazo bijye bigaragara muri relationship yanyu. Abahanga bavuga neza yuko uyu muntu wamwizera yuko azakubera umuntu mwiza cyangwa se muzakomezanya ku kigero kingana na 78%. Nkurikiye neza nshuti yanjye, ariko ngo uyu muntu natagaragaza nihavuka ikibazo mu rukundo rwanyu ukabona yigize ntibindeba cyangwa se ukabona uruhare runini no uri gukemura, muri make uri kuvunwa, uri kwivuna, no uri kuvunika mu mubano wanyu, nta kuntu ari wari kuza ashyiremo intege nke ziwe cyangwa se ashyiremo n'izo mbaraga ziwe nyinshi afite, aho ukabona ni uri kuvunika mu mubano wanyu. Abahanga bavuga neza yuko uyu muntu ashobora kuba yarazanwe no kugira ngo agaragaze ibyishimo by'igihe gitoya cyangwa se muzabane agahe gatoya, adafite gahunda y'igihe kirekire ku buzima bwawe. Ariko ngo numubona akunze gusa nko yitangira ibibazo byanyu, mukabona ari kwitangira urukundo rwanyu mu buryo bigaragara mu by'ukuri, ngo uyu muntu uko bisa kose agufite gahunda y'igihe kirekire kandi ngazavamo n'umuntu mwiza mu hazaza hanyu. Icyo ngicyo ni ikimenyetso cya mbere. Ikimenyetso ngo cya kabiri ushobora kumuboneraho ukamenya neza ko muzarambana ndetse muzamarana igihe kirekire muri urwo rukundo rwanyu kandi rukagera heza mwese mwishimiye, ngo uwo muntu ngakunze kukwerekana mu muryango wiwe ndetse ngo ntatinye no kukwereka inshuti ziwe. Abahanga bavuga neza yuko iyo umukunzi wawe afite gahunda ikomeye ku buzima bwawe cyangwa se kugumana nawe, ngo azakwerekana mu bantu biwe b'ingenzi mu buzima bwiwe, ngo harimo umuryango we n'inshuti ze, n'abashaka kubona uwo mubano wanyu ntazatinya kubereka. Abazashaka kumenya urukundo rwanyu uko rumeze nta kuntu azatinya kubereka uwo mubano wanyu. Azagerageza kugupresenta henshi cyane, akwerekana mu muryango, akwerekana mu nshuti, akwerekana mu bantu be b'ingenzi muri inner life y'ubuzima bwiwe, mu buzima bwiwe indani. Abo bantu azabasha kujya agenda abakwerekana kugira ngo nabo bakumenye. Rero abahanga bakomeza bavuga neza yuko uyu muntu nimba mukundanye ariko ugahoramo bati ariko uzanjyana mu rugo ryari, bashiki babamenye, ababyeyi babamenye, inshuti zawe zimenye, ukabona ngasa nk'ari gutira hagati mu ryinyo nk'atabyumvishe cyangwa se akabyirengagiza, agahora gutega iminsi, agutega igihe, uyu muntu ngo nta kuntu ngo muzabasha kugira gute gukomezanya. Gahunda iba yaramuzanye ku buzima bwawe aba ari yo kugira ngo biryohereze cyangwa se bagire ibyo bibonera by'inyungu z'igihe gitoya, hanyuma bagusige mu rukundo bagende. Rero nshuti yanjye, nizeye ko kugenda usobanukirwa, ngaho kanda subscribe kuri channel yitwa Hindura TV, iyi video y'iliking nimba utarayilakinga, twikomereze dukomeze turyoherwe n'urukundo ndetse duhumeke urukundo rutuyemo turubemo. Ikindi kimenyetso rero, icyo ngicyo ari ikimenyetso cya kabiri ushobora kumuboneraho umukunzi wawe ukamenya neza yuko uwo muntu agufite gahunda igihe kirekire, nuko akunda kukwerekana mu nshuti ziwe. Rero ngo ikimenyetso cya gatatu abahanga bagaragaza bavuga neza yuko uyu muntu byange bikunde afite gahunda ikomeye ku buzima bwawe, yuko muzarambana mukamarana igihe kinini cyane. Ngo abahanga bavuga neza yuko mwakunze gufata intege nke zawe nk'iziwe. Unyumve neza nshuti yanjye aha hantu. Abahanga bavuga neza yuko ikindi kimenyetso cya kane gishobora kukwereka yuko umukunzi wawe muzamarana igihe kinini, akunze gufata intege nke zawe akazifata nk'iziwe, muri make akishyira mu mwanya wawe. Iyo wakosheje cyangwa se wakoze amakosa agufasha kubikemura, kandi akunze kugira kwihangana kwinshi mu buzima bwiwe. Cyangwa se mu gihe wowe wakosheje, wakubaganye, wagize agatotsi kaza mu rukundo rwanyu katamushimishije, akunze nko kugaragaza intege ziwe nyinshi cyane, akakwereka yuko atarambiwe cyangwa se adacogojwe n'ibyo bintu byabaye mu rukundo rwanyu. Uyu muntu ngabasha gutuma urukundo rwanyu ngo rugenda rurushaho kunguka utundi dusa mu buzima bwanyu bw'urukundo. Rero ngo niyo mpamvu iyo ukoshe cyangwa se intege nke zawe, aho wacitse intege mu rukundo, ngabasha kuhagira intege nke ziwe nawe. Bikaba ngombwa yuko akumva mu gihe kigoye, akumva mu gihe utari muri mood nziza, akumva mu gihe utahangayitse. Rero ngo uyu muntu ngo aba afite ikintu cyitwa uburambe bwo kugira ngo muzakomezanye muri urwo rukundo rwanyu, muzashyike kure
kure kuko aba yarazanwe no kubaka ntabwo aba yarazanwe no gusenya. Unyumve neza nshuti yanjye ngo ariko ngo uyu muntu abahanga niko akomeza bavuga ngo nusanga akunze kugira intege nkeya ntabashe kugukosora mu gihe aho wakosheje, uyu muntu ngo abahanga bakomeza bavuga neza yuko yazanwe n'ibintu bifatika cyangwa se bigaragara by'igihe gitoya mu rukundo rwanyu, ejo n'ejo bundi rero bishobora gutuma akagusiga mu rukundo rwanyu, akagusiga muri relationship yanyu. Rero nshuti yanjye rero nimbe ufite umuntu akunze gufata intege nke zawe akazigira nk'iziwe, akakumva mu bihe bigoye ndetse ntabashe gucika intege, ujye umenya neza yuko uyu muntu azavamo umuntu mwiza cyangwa se muzabasha gukomezanya mukarambana iteka n'iteka mukagera hamwe mwese mwifuza kugera. Icyo ngicyo rero ari ikimenyetso cya gatatu ushobora kumuboneraho. Ikimenyetso cya kane ni ikimenyetso kivuga ngo abahanga bavuga yuko iki kimenyetso ushobora kugireberaho umukunzi wawe ukamenya neza yuko muzabasha gushyika ahantu harehare cyangwa se muzabasha gukomezanya mu rukundo rwanyu. Iki kimenyetso kiravuga kiti akunze gutekereza ku hazaza hanyu ndetse ngakabasha no kuza kukugisha n'inama ndetse ananabikuganirizaho. Abahanga bavuga neza yuko ngo iyo mu biganiro byiwe uwo muntu ngashyiramo inyito zivuga ngo tuzakora tugere kure, kabiri tuzagera kure ku bw'Imana, gatatu tuzabana nk'umuryango uhora wishimye, kane tuzabasha kumvikana mu bihe bigoye. Abahanga bavuga neza yuko ngo iyo uyu muntu ngakunze kuza nkaho azana aya magambo ndetse akwereka yuko atekereje ku rukundo rwanyu, ngo ni ikimenyetso cy'uko abonera hazaza hanyu hamwe mwese muri kumwe. Ashobora no gutangira gutekereza ku byo mukenera ngo mutegure ubuzima bwiza kandi ubuzima buhamye. Niko abahanga bakomeza bavuga, abonera hazaza hanyu hamwe, akahabonera hamwe, akazahora avuga uti njyewe ndifuza kuzakubona tumeze gutya na gutya, andi yifuza kuzakubona twabyaye twicaranye n'abana bacu turimo tubarera, abana bacu bavuye ku ishuri, abana bacu barimo basangira ku meza amwe, abana bacu barimo bakinira hamwe, ndetse njye nawe turi mu mikino, njye nawe tumeze neza. Umva, uyu muntu nazakomeza kubwira gutyo, abahanga bakomeza bavuga neza yuko uyu muntu azaba ari umuntu mwiza ndetse ngo azakomeza ngo kubana nawe iteka n'iteka, kuko ngo muri ibyo biganiro by'iyo bishobora kugushyitsa ku marembo y'umutima wiwe ugasobanukirwa neza yuko uwo muntu azabasha kubana nawe igihe kirekire ndetse gihamye. Nizere ko muri kugenda musobanukirwa buri kimwe nyiri gukomeza kubategurira ndetse bagezaho. Nitwa Eric niyo kwizerwa. Icyo ngicyo ari ikimenyetso cya kane. Tujye ku kimenyetso cya gatanu. Ikimenyetso cya gatanu abahanga bavuga neza yuko uyu muntu uzamubonaho ukamenya neza yuko uyu muntu azakubera nk'umuntu muzima kandi muzarambana igihe kinini, igihe kirekire. Uyu muntu akunze gufata inshingano mu rukundo rwanyu. Abahanga bakomeza bavuga neza yuko uyu muntu ngo iyo agufiteho gahunda yo kuzabana nawe ngo yerekana ko urukundo rwanyu ari inshingano ye, ngo kandi ashyira mu bikorwa ibyo avuze kandi agaharanira ko wumva wishimye muri uwo mubano wanyu. Muri make ya musore cyangwa mukobwa, nimbe ukundanye n'uwo mukunzi wawe ukabona akunze kuguhereza amasezerano ati bizagenda gutya na gutya, ariko ugasanga abivugiye aho ngaho nyine bise ko birangira, nta gahunda afite kubikomeza, arabivuze ejo ugasanga bya bindi yanabyibagiwe yabivugaga yikinira. Abahanga bavuga neza yuko uyu muntu adashobora kuba gukunda cyangwa se ashobora kuba atanafite na gahunda, ariko ngo iyo akomeza kugenda agaragaza ubushake bwo gukora ibyo yagusezeranyije cyangwa se ubushake bwo gufata inshingano yihaye mu rukundo rwanyu, akagaragaza ubushake bwo kuzikora ndetse akanazishyira no mu bikorwa, abahanga bavuga neza yuko uyu muntu burya agufiteho gahunda ikomeye ndetse ejo n'ejo bundi muzasazana mukagirana urugo rwiza mukazabana mu bihe bikomeye. Niyo nshuti yanjye, nizeye kuri kugenda usobanukirwa akantu ku kandi. Iyi ni channel yitwa Hindura TV. Niba utarakanda subscribe, nyaboneka yikande ufungure n'inzogera kugira ngo video nk'izi ngizi ujye uzibona. Likinga n'iyi video, ndagushimiye cyane. Icyo ngicyo ari ikimenyetso cya gatanu. Katujye ku kimenyetso cya gatandatu, ari nacyo cya nyuma, hanyuma twumve neza nshuti yanjye. Ikimenyetso cya gatandatu abahanga bavuga neza yuko ushobora kubona ku mukunzi wawe ukamenya neza yuko uyu mukunzi wawe ari we muzarambana mukamarana igihe kinini ndetse cyane. Ngo uyu mukunzi wawe ngo nta kuntu akunze kugenda gushakira ibyishimo ahandi. Unyumve neza nshuti yanjye, aha hantu umukunzi wawe ngo iyo agukunda ndetse afite no kuzamarana nawe igihe kinini, iyo gahunda iri muri we, adafite gahunda yo kukureka vuba, ngo uyu muntu ngo anyurwa n'ibyishimo umuha gusa.
nta kuntu agerageza kugenda gushakira ibindi byishimo ahandi, anyurwa nawe, akagumana nawe, akanyurwa n'ibikuvamo, akanyurwa n'ibyo umukorera, ntagende kubishakira ahandi. Abahanga bavuga neza yuko iyo umukunzi wawe anyurwa n'ibyo umukorera gusa, ukabona mu by'ukuri nta handi cyangwa se nta zindi nkuru wumva z'ahandi yagiye gushakira ibyishimo, abahanga bakomeza bavuga neza yuko uyu muntu aba afite gahunda yo kugira ngo azarambane nawe igihe kinini, ndetse ngo uyu muntu ni ikindi kimenyetso cyiza ushobora kumuboneraho yuko uyu muntu muzasazana, muzabyarana, ndetse muzagira urugo rwiza cyane. Ariko ngo nubona ngakunze kugenda gushakira ibyishimo ahandi, muri makeya mu mvugo ya kino gihe yaguciye inyuma. Muri makeya abahanga bavuze neza yuko uyu muntu natanyurwa n'ibyo mumuhereza, muri makeya nyine akaguca inyuma, akagenda gushakisha ahandi ibyo ngibyo ufite kandi nawe ubizi neza yuko ubifite, akagenda kubihigira ahandi, hanyuma ugasanga nta kuntu ari kunyurwa n'urukundo umuhereza, ntari kunyurwa n'ibyishimo bikuvamo, ntari kunyurwa n'ibyishimo umuhereza, kandi ubona warakoze ko ushoboye kose kugira ngo uwo muntu umunezeze cyangwa se uhaze kwifuza kwiwe, ariko ukabona n'ubundi ntabwo bimufashaho habe na gatoya, n'ibintu bitamufashaho ari kugenda gushakishiriza ahandi ibyishimo, kandi mu by'ukuri agusize ntacyo utakoze. Abahanga bavuga neza yuko haho ushobora kwitonda ndetse ugashyiraho akabazo, kubera ko ibi bintu biba bikwiriye kwitonderwa, ukareba neza yuko uwo muntu agukunda by'ukuri cyangwa se yazanwe n'umunezero wawe w'igihe gitoya, akaba abona yuko umunezero wawe w'igihe gitoya ushize, akaba agiye agusize. Rero inshuti yanjye, rero ukwiriye kwitonda ahantu, ukamenya neza yuko uyu muntu ashobora kuba atagukunda, nta gahunda afite kumarana nawe igihe kinini, ariko numubonaho ibi bintu by'ibyishimo ukabona anyurwa nawe, rwose uyu muntu ujye umukomeza, kuko uyu muntu aba afite gahunda ikomeye ku buzima bwawe. Ikindi kimenyetso kigendana n'ibyo ngibyo abahanga bakomeza bavuga yuko uyu muntu nanone uzabonaho iki kimenyetso, ukamenya neza yuko azakuberamo umuntu mwiza cyangwa se agufiteho gahunda nziza ihamye, ngo ni igihe ngo umukunzi wawe ngakunze kuba afite kwizera guhamye muri we. Iyo mvuga kwizera guhamye ujye unyumva neza nshuti yanjye, kwizera guhamye ni igihe akwizeye nk'umukunzi wiwe, akwizeye nk'umugirlfriend wiwe, akwizeye nk'umuboyfriend wiwe, akizera muri wowe, ndetse akagaragaramo no mu bintu mukunze kuganira, ukumva akubwiza ukuri, akakubwira imigambi ye yose n'ahazaza he, ntaguhishe, nta buryarya mu mibanire yanyu, kandi yumva ko kubiganiranaho nawe nta kintu rwose bitwaye, ahubwo byubaka ari n'ingenzi mu rukundo rwanyu. Uyu muntu abahanga bakomeza bavuga neza yuko uyu muntu uteye gutya, uyu muntu ngo aba afite gahunda yo kugumana nawe mu rukundo, aba afite gahunda yo kuzasazana nawe, aba afite gahunda yo kurambana nawe, aba afite gahunda yo kugira ngo muzabane, urukundo rwanyu rugire umwihariko kurenza izindi nkundo. Rero abahanga bakomeza bavuga neza yuko uyu muntu numubonaho bino bimenyetso, uzamenye neza yuko uyu muntu agufiteho gahunda nziza rwose, kandi muzamarana igihe kinini, muzanasazana. Ariko nutamubonaho iyi gahunda, ukabona rwose nta kukwizera, ntabwo yizera muri wowe rwose, usa nkaho ibintu byose agukinga, aguhisha, akubeshya, akuryarya, kujyana hirya no hino, ibintu bikunze kuba mu rukundo, ugasanga ukundana n'umuntu arimo arakubeshya rwose, aragushushanya, akakugira umwana rwose pe, ukabona ibintu byose arakubeshya, ati narindi gukora ibi ngibi, nari nagiye ahangaha, byari bimeze gutya na gutya, kandi ubwo mutima wiwe atari ko biri. Rero inshuti yanjye, uyu muntu ngo iyo ateye gutya cyangwa se iyo ameze gutya, atakunda kukubwiza ko atanakwizera, ukabona byinshi cyane agenda gukinga, nta kuntu akunze kukwereka bimwe mu bintu bimugira umumaro, nta kuntu akunze kukwereka bimwe mu bintu bisa nkaho bimuteza imbere, bikanafasha n'urukundo rwanyu. Muri make nta kuntu akunze yuko wamenya amakuru menshi amwerekeyeho, asa nkaho akugiraho ubwenge. Rero inshuti yanjye, uyu muntu ngo umeze gutya, ujye umenya neza yuko uwo muntu rwose atagukunda, kandi yaje mu buzima bwawe kugira ngo akwangize cyangwa se akwangirize igihe mumarana igihe gitoya cyane. Inshuti yanjye, nizere yuko usobanukiwe, kandi ukaba usobanukiwe, umenye neza yuko ibi bimenyetso ushobora kubibona ku mukunzi wawe murimo mukundana, ukamenya neza yuko uyu muntu muzarambana kandi mukamarana igihe kinini. Nibyo bimenyetso rero nabategura inshuti yanjye, nizere ko mwanyuze kandi mwasobanukiwe. Ushatse kutubaza ibindi cyangwa se kutugira inama, kutugisha n'inama,
cyangwa hari ikindi gitekerezo kindi kijyanye n'ibindi bindi ufite, wakitwandikira muri komenti ukatubwira ibyo twaza gukorera mu yindi video cyangwa se ukatugira niyo nama. Ndetse wanasura n'imbaga nkoranyambaga zacu ariyo yitwa Facebook dukoresha amazina yitwa Niyo Kwizerwa Eric nk'ibisanzwe, TikTok dukoresha amazina yitwa Eric King. Aho hose wajyayo ugasura izo mbuga ukatubwira igitekerezo cyawe turakibona. Imana iguhereze umugisha rero, njye mwemwe kumwe nitwa Niyo Kwizerwa Eric, nizeye ko mwasobanukiwe. Ntibibagirwa kugenda ukayasubscribe kuri channel, wibuke gufungura n'inzogera, kandi nimba utanakanda na like kuri iyi video yikande, wibuke no kwandika muri comment ubwira ngo nayikunze cyangwa se ikindi gitekerezo kindi. Imana iguhereze umugisha, reka mukomeze muryoherwe n'urukundo, kandi mukomeze muhumeke urukundo, mukomeze mube mu rukundo ruzira uburyarya, ruzira ubuhemu, urukundo rwubatswe, urukundo ruhumura neza. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane, ndabakunda cyane, naho ubutaha.